Ndabona sitaye makuru amwerekeza mu karere ka Nyarugenge. Ni ikipe ya Rayon Sports mu gishanga hepfo iriya rwose muri Rayon Munzove. Apa masongo muri Rayon Sports ibyo byaba byoroshye. Apa masongo bose se nazabasoje amasezerano sinyira ngo uyu mwaka wa kabiri. Uyu mwaka wa kabiri oya azasoza nyine sezirangiye mu kwezi kwa gatandatu cyane, ariko aperisi yakwanga kumurekurita mukoresha mu kwezi kwa mbere. Amanuka mu Nzove kwezi kwa mbere rwose sinzi aho nayakandagiye. Nyine amanuka mu Nzove ibiganiro bishobora kuba ngo bihari. Ni yo mpamvu arimo akora imyitozo cyane, reka ibyo byaba binoroshye. Amasoga kujya muri Rayon Sports ibintu ni nko kwitsamura, nko kwatsa bushe. Kubera iki? Si manager we kasanzwe agahereza Rayon. Mbese ni umukinnyi Rayon Sports ukeneye wakara uze wakara ese Rayon Sports ifite umukinnyi nka Pam uze nka Pam. Oya njye sinavuga ko yaba ari urwego rubi, ariko byaba bikomeje kuba bya bindi. Ni Pam waba ni ugusambulirwa aho byanze. Ninde wabungutse muri Divisi na Pam cyane Rayon baba nyine ni ugusagurirwa aho byanze kare. Ikibazo si iki aho umuntu atabona na 18 ubu se ko niyo bakwiriye kugenderaho ubu se ko Arsenal ifata barahemu ntibagenda bakayifasha cyane. Za Chelsea zabanze ngo ntibahembwa, wenda ujye icyo si guhembwa ibyo si ndakubaza ntizibahemba ntizibakinisha. Oya icyo ndikubaza cyo gusubiza nawe umukoci kamusa. Oya nde oya biba bikarenze ubiretse gato karenze azi umupira nawe nde ndikukubaza uretse azi umupira nkawe urabyemera ko uzi arabuzi rekera hore yarabuzi bandi bawuzi nda mupiza uvandimwe ndeke ni bagusanga wa muganga kazi wari umaze iminsi gukorera awi gukora amateka yakorera muri Tanzania ndetse no muri Uganda yamaze kugira mu Rwanda bamwita Nyirabisabo kazi cyangwa se Nyirabusi Nyirabisabo. Uwo niyo muganga kazi, ni umuganga w'umugore, umuganga w'umukecuru. Dore ngaya amateka yarakoze aha ngaha. Ni umuntu wari wamaze gupfata yari bagiye no kumushyingura ariko ahita akubitisha inkuba, murabona inkuba n'imirabyo birimo birakubita rwose amugaruza yamugarura ibumuntu. Ni umuntu yari yapfuye byanarangiye ariko agira gutya abaramugaruje rwose ubumuntu bwe buragaruka ari ku gicumbi cye rwose byacenye. Dore ngaha bari bagiye kumushyingura ahita amugaruza ubumuntu. Nawe ufite ushaka ufite umurwayi ibintu bikomeye cyane, ari umuntu wagutwara amafaranga cyangwa se iki cyose byose arabikora. Uyu ni umuganga kazi amwita Nyirabisabo, muriho muramubona muriho muramwitegereza. Amaze iminsi akora amateka cyane akomeye cyane, umukecuru umaze iminsi akora amateka akomeye cyane mu gihugu cya Tanzania ndetse no muri Uganda, amaze no kugera no hano mu Rwanda. Ariko waba uri hose aragufasha, waba uri mu Rwanda aragufasha, waba uri hanze y'u Rwanda aragufasha, waba uri hose arakwifashiriza. Uyu muganga kazi cyangwa se umukecuru arimo arakora amateka akomeye cyane, arimo arakora amateka mu by'ukuri akomeye cyane y'igitangaza. Uyu mukecuru nawe akomeje ahangaha. Dore bano aba ni abahinde b'abazungu, ari kubahereza amafaranga y'amadolari, ari kubaha ubutunzi, atanga ubutunzi ugatunganirwa n'imigisha. Dore ngabo ni abahinde, abo bazungu b'abahinde rwose nabona no kubumiwe kabisa, bumiwe batangaye, bumiwe. Ati nyaboneka ati ubona ko babuze icyo bavuga. Hari igihe umuntu agukora ibintu nawe ubwawe ukabona nawe ubwawe ubuzima bwawe amaze kubushyira ahandi hantu. Ushobora kubona abantu mu gihugu abantu bagiye bakira ukibaza ngo si uyu muntu yakize mu buhe buryo, uyu muntu byagenze gute? Buri muntu wese afite ibanga. Abo bazungu rwose mo baravuga ati ibi ni ibitangaza bitubayeho, abahaye amadolari amafaranga menshi cyane, baratanga ubuhamya bavuga ati ibi bintu biteye ubwoba. Uyu mugabo nawe yagiye guca yarafite uyu mugore nawe, uyu mugore uri mu mashuka, muri mo ribona n'umugore uri mu mashuka yafite agahungu rwose basambana, kwa kundi ufite umugore mu gikuru utamwizeye ukaba uziteka ko yaguca inyuma, cyangwa se umugabo uteka ko yaguca inyuma. Dore ngaha yafashwe rwose n'inzuki yamuterereje, ziba ziramufasha njye atamubwira ati mugende mwasanga ahantu hari umuntu wakwibye amafaranga, hari umuntu yagutwaye amafaranga, mugane uyu muganga aragufasha. Uyu muganga reka mwite umuganga kazi kubera ko ni gitsina gore, kuko ateye ubwoba, afite imbaraga ziteye ubwoba nyaboneka, afite imbaraga z'akaga, afite imbaraga ziteye ubwoba cyane kabisa. Abafite rero mu by'ukuri imiti ahita akohereza akakubwira ngo vuga aya magambo, genda utera amazi ase bigenze gutya, urahita ugira gutya. Niba wenda ari umuntu wakwibye inzuki wowe ntizikurye, kandi mu by'ukuri yakuzaniye ibintu byawe byose ahita bigaruza. Akoresha imbaraga zitandukanye, iz'amahembe n'iz'imiriro. Mu by'ukuri uyu muganga akomeje kubaka amateka cyane. Nawe ushaka ufite ikibazo mwandikire kuri iyo nimero uri kubona aho ngaho kabisa, nimero y'uyu mwana. Rero umwana ufite uburwayi bumeze gutya, reba umwana ufite uburwayi bumeze gutya, ariko ndakubwiye ngo yamukozeho riraka, agarura ubumuntu riraka, aragenda ubameze neza cyane, yahoze atanga ubuhamya bukomeye cyane. Uyu muganga rero dore ngo muriho muramubona, uyu mukecuru rwose w'umuganga kazi, aba ibyo byose iyo ni amateka agiye akora muri za Tanzania nahe hose. Uyu rero afite imbaraga ziteye ubwoba,
akomeje ku mu byukuri kwerekana ko arumwe mu baganga mu byukuri babahanga kandi bakomeye cyane. Nawe urashobora kuba yagufasha, nta kindi kintu kinini gomba gukora. Rero mufatizo ni imero ziri ku kiganiro, ubundi umuvugishe. Wabonye ukuntu yagize gushaka gusa akazura umuntu kandi ari no mwisanduku bagiye no kumushyingura, ariko abasha no kuba yamuzura kabisa, afite uburwayi byose arabivura. Mwandize mu kipe y'abafana Zilia ya match yateye urayibuka ya mbere yica seru mugo y'ispakapu n'akana kavuza kandi urakagira cyane n'umujinya wo na kibazo asirikari kireka shaka kumvikanisha nuko bisa nk'ibisoretse kubona ko Rayon Sports yafashe mu gidafa utabadi zwite muri APR akaba ari we nyinuse ku mucuzi kandi ni cyawe gitangaza ko hari izibabonye se ni urabi ahubwo se vuga uti bazashobora kumuhemba ariko sibwo koko ibyo bintu ibyo bintu koko binavutse binabaye babasaza dushima koko baye koko bageze ku rwego rwo kujya kurwana umuntu utajya kuri 18 abasaza se kandi bazanye iti nibo harerega nibo bari gufasha ahubwo niba hari he ahubwo ko nta nama yabiherutse kare baratuye zirasiba se ko nta nama nabwo turabageramo mu kanya turi gukora Rayon Sports kwitegura ariko turacyari kuri Club Giant nama ntago zisiba turacyari kuri Club Giant birakwiriye ko kuko abafana ba Rayon Sports mutubwire murabona igisubizo abone bamubona umushozi bya ntacyo bya bitwaye ubushozi abasi nabishyigikira nubwo atari umukinnyi mubi ariko si byo rwose none se ari ukujya kuzana umukinnyi utazi ko ari gukina hari umukinnyi neza wanabonye ushyigikiye Ranga Kanga ubwo arashoboye Ranga Kanga Julio ni umusenyi aya makipe hari umuvandimwe wo muri polisi umbajije ngo mbariza Karenzi ahubwo se afite icyo kumuhemba nanjye nibyo nkubwira wazira n'icyo kumuhemba niwo muri polisi ubivuze tutari nguwo itajya ndakubeshya ahubwo polisi ubwo none se reka ahubwo se kareka mbaze reka ari nk'urugero rumwe nk'ubu ngubu nka pam yaza kuba wenda dusipoze ko atari muri APR ari mu yindi ekipe ari makina ari ukuzana umuntu witwa Arsene Tuguma no kuzana pam songa wazana nde inde Arsene ni mu kibuga Arsene ni imashini ariko ibintu mwivuga murabizi Arsene abona akora pe national kuse ese ni kurikira match yarayizanye yagiye muri national wowe urajya ajya akina muri national yakinye ariko arayibona umuntu ahagaze muri national nuko abakina nese kubona call up no kugira 18 ujya kubona call up ariko usanzwe ukina mu ikipe yawe kuko ari sene abone minota yo gukina hanyuma call up se yajya muri 18 ariko agahamagarwa ibaze no kuza n'umutabona dizi ari bya rero nta no gukeneye ifite hayagi nabo hamagarwa yegora ubwo se nanjye icyo nari nkomojeho ndabwo kujya abakinga ibikarito mu maso basa n'umuntu ubona 18 no muri APR ari wese kugendera ariko rekari gutona 18 n'ubushobozi ni ibintu bitandukanye nuko none se muri APR cyizwa kuziye mpamvu nyine aba hari wose nyine ngo yezu rugero rwa tuza benshi bashaka kuza kicaza mu kandi ushoboye ariko nti ni ariko ari impamvu ziyo cyangwa no kuba oya nta mpamvu nese ari indi impamvu ziyo ya kandi akabinyenye pamu impamvu adakina muri APR niyo mpamvu nuko nabushoza mubona mu ndi mutoza Nuko bahari bamuruje. Bishenje shaka gukina bona bidahura. Papa akina kandi Frank. Aca ku ruhande 11. Ahakina nde? Hakina nde muri APR? Ibyo babiri bahakina. Gilbert. Inde? Barafinde. Undi wa kabiri ushobora kuba option ya kabiri ninde? Ushobora kuba wahanyura. Gilbert uyu nguyu nawe. Uwa gatatu ni uzana option ya gatatu. Ibaze muri option eshatu. Ntabwo yanaze. Uwo muntu option ya kane muri APR. Niwe ugiye kugenderwaho mu kwambere muri Rayon Sports. Muzi kabara gatagiye muri Rayon Sports akabinyenyeri. Kabara agashya. Ubwo uburyo nzi bariya basaza ntabwo niteguye kubona bagura umuntu utabona 18 muri APR tubona na 18 byaba ari agashya byaba ari agashya oya bamwe n'umushoze nyambo ntacyo cyaba kirimo kuko ntabwo bagura raporo y'uko APR wenda ngo